Ntabwo ari muzima ndabizi. Shema, Shema Ste. Shema. Nanjye ndamukunda. Bayo. Waruri? Nari ndi mu gikari. Mu gikari. No mu gikoni. Uzajya no mu nkono. Oya. Umva rero nkubwire mwana wanjye. Uri imfura yanjye. Njye ntabwo ushobora kwemera ko uriya mukobwa w'ikirageza mu muryango wanjye akaba umukazana wanjye. Negative, ndabyanze. Kubera iki? Kubera iki? Kubera ko nyine papa nawe mama mu by'ukuri ndabubaha, ariko mumenye ko urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi, ariko umugore mwiza umuntu amuhabwa n'Uwiteka. Uwiteka. Ariko ntabwo nanabasuzuguza, ariko mwe gushaka kubangamira uburenganzira bwanjye. Umvara, njye nabyisanga uru rugo rwanjye uru nguru muraroze mwese. No, ariko nta umuntu akagangahura runo rugo. Nta kuki mukomeza kwibeshya? Kwibeshya iki? Ntabwo ari ngombwa kujya mu bapfumu. Ntabwo ari umupfumu, ni umuvuzi gakondo ugomba kuza akagangahura runo rugo. Akagangahura. Muraroze pe, urugo ruraroze rwose. Murabyemeye noneho? Mvuye kwizima ko ndabona iby'amasengesho, ndabona nta kintu birimo gutanga. Igihe kibaye kirekire kandi umwana nawe ararushaho kongera amakare ngo ni uburenganzira bwe. Ibyo byose biterwa n'iki? Ikibitera bishobora kuba ari wowe nangwa se bikomoka sinamenya niba, ntabwo namenya niba ari iwacu, ariko iwacu ntabwo ibyo bintu. Uncira inzara aho ngaho ndebe. Niko ndi imbere mu maso. Toka, toka mbere yangu. Maze gugu nibyo nuko nyine maze gukura ngomba kwifata. Toka penda, toka mbere yangu. Nta kintu mbona biri gutanga. Ahubwo uriya muhungu araje atangiye kwemeza ko ngo ari uburenganzira bwe. Uko imvura bimeze. Aho wangaga. Aho wangaga. Aho ngaho. Ariko tubabarira. Ngo tutarabashije kuza kwakira twari dufite. Uyu ni umukobwa rero wa saa 10. Muramuzi? Saa 10 sinamumenye, ariko iyo ndebye uyu mwana binyereka ko saa 10 yari umuntu mwiza cyane. Voilà, reka nkubwire. Saa 10 yari umuntu mwiza. Wasingiraga abantu, niwe wafataga ijambo mu bantu bose b'imiryango, nawe wagerageje kugira ngo nibuze ari n'abantu. Yari umuntu pe, abo bose baramukundaga, agira chance akabyeri ka nyoko, ubona nta kibazo. Muhinde muraho. Ya mwawe. Muhinde. Imico waragiye uhinduka umuhindekazi neza neza nawe. Oya, ni bya bindi bisanzwe ariko. Uzi burya amacyafata. N'ibiryo biri mu rusenda rwinshi, uko rwinjiye ruryana niko rusohoka ruryana.